ikomeye ivuga uducana urumuri. Uyu muntu afite umwuka wera koko, agomba kumenya yuko afite umwuka wera agacana urumuri, abantu bakabona umucyo. Imana uhoraho Mana nziza, uwo mwuka wera amanukira ahangaha atsinda amadayimoni yose Nyagasani yaturangaza twese ko twaje ahangaha, kadukuremo Nyagasani ikirere cyiza cyo kumva ijambo ry'Imana, ngo turyumvire riduhindure kuba umugeni wawe Nyagasani, utagira umunkanyari, utagira ikizinga Mana. Mana uhoraho Mana nziza, uwo mwuka wera dushoboze Nyagasani, adusobanurire iri jambo Mana. Mana uhoraho Mana nziza, akira amashimwe yacu Mana, icyubahiro ni icyawe Mwami wacu Yesu Kristo. Amen. Amen. Hano tumaze gusoma ni umuhanuzi yasomye mu gika cya 16, gika cya 16 ikinyigisho cana urumuri. Cana ni ugutegeka, ducane urumuri, ducane urumuri turimo, umwuka wera n'urumuri. Yesu Kristo wenyine kiranga kuri isi, muri Yohana igice cya 8:12, Yohana igice cya 8:12 aravuga ati, ni njyewe umucyo w'isi, unkurikira azagendera mu mucyo igihe cyose. Yohana 8:12. Ubu Yesu ninde? Umuntu akubajije, ubu Yesu Kristo yigaragaje mu mwuka wera wari umurimo. Uwo mwuka wera ni representa wa Yesu Kristo ahangaha, ni we Yesu Kristo ngubu yigaragaje mu mwuka wera wari umurimo. Haleluya. Urumva uyu murongo wa 16 ndacyafite Bibiliya. Yesu atangiye kwigisha, abantu bari bicaye mu mwijima babonye umucyo mwinshi. Kubona Yesu Kristo, kumva ijambo rye, ukuramo umucyo mwinshi. Babonye umucyo mwinshi, kandi abari bicaye mu gihugu cy'urupfu. Urupfu ni iki? Ni ugutandukana n'Imana, gutandukana n'Imana burundu n'urwo rupfu. Kandi abari bicaye mu gihugu cy'urupfu no mu gicucu cyarwo bamurikirwa n'umucyo. Atangira kwigisha avuga ati, mwihane, ubwami bw'Imana buri bugufi. Haleluya. Twaseze ngo twumve icyo umwuka wera atwezaho twese kuri iyi nyigisho. Mu Cyongereza, turn on the light. Turn on the light. Turn on ni iki? Igihe abantu bafite amashanyarazi mu rugo, iyo wakiye umushyitsi utabizi, abona ukuntu ugenda ugakanda cyangwa gusa witambukira ugakanda amatara kaka. Aribaza ati, ariko ariya matara aturutse hehe? Ko nta gishishimuzo, ko nta gishishimuzo, nta katado yakishe. Ukitambukira ugakoraho cyangwa gusa n'urutoki, amatara akazima. Kandi ibintu byanga bifite ankete, ati ntabwo byumvikana. Turn on the light, ngo atsa itara, atsa itara, ufite itara muri wowe, ryerekane. Yanyigisho twize ubushize, les images de Christ, amashusho ya Kristo, amashusho ya Kristo. Iba ishusho rya Kristo watsa itara, aho utuye n'umucyo. Ntabwo ari umucyo wawe, ni umucyo wa Kristo uri muri twe. Uwo Kristo uri muri twe ni umwuka wera. Haleluya. Uwo Kristo uri muri twe ni umwuka wera. Aho ufite umwuka wera nta mucyo babona. Ukubwira nawe ufite amatara mu nzu, utazahana umuntu akanda, ukaba aho ngaho igishishimuzo cyawe gicana, ugashaka urumuri, ugashaka iki, umuntu akaza kubwira kandi zifite amatara, ati have uti kandi ukanze hari amatara yakwaka, ati nkanze hariya
igikuta, umuntu akanika ku gikuta amatara akaka. Ati umuntu arakaniye ko buriya harimo imigozi izamutse ikagera hariya kuri ratara. Ifite ahantu nani ihuriye yose. Haleluya. Bene data bashiki bacu, niba tuza ahangaha ni iby'agaciro gakomeye. Reka tubikuremo inyungu, tubikuremo umusaruro. Ntabwo ari umuhango. Umuntu aza yatumiwe n'Umwami Yesu Kristo ngo amugaburire ifunguro ry'ubugingo bwacu. Atugaburire iryo funguro ry'ubugingo bwacu. Ni inyigisho ashaka kuvuga iti umuntu afite umwuka wera ukabihisha, mbese wakubaza ati musengera hehe? Reka amahirwe. Umuntu akubaje ati musengera hehe? Ubunye amahirwe, opportunity yo kumusobanurira neza. Niyo mpamvu umuhanuzi avuga ati mujye mwandika iyi mirongo mukandika n'ibyigishwa. Haleluya. Tekereza umuntu ufite amatara mu rugo, ubwicaniki za bushi, afite amatara hejuru nk'aya ngaya, yamenye ubuzima bwe kutagira amatara mu nzu. None bamuhaye inzu cyangwa se agiye mu nzu ifite amatara atazi ko yatse. Kimwe n'umuntu ufite umwuka wera ntamugaragaze. Icyongereza turn on the light, turn on, allume, atsa urumuri ufite ugaragarira abantu. Urumuri ufite ugaragarira abantu. Gakumve icyo umuhanuzi atubwira. Reka next. Urumuri ni iki? Urumuri ni ijambo ry'Imana. Urumuri ni Yesu Kristo. Yesu Kristo n'umwakiriye, wakiriye umwuka wari muri Yesu Kristo. Wakiriye umwuka wera wari muri Yesu Kristo, akagukuramo ukaba ubuturo bw'umwuka wera. Kuko tubisoma urwandiko rwa mbere rw'Abakorinto, urwandiko rwa mbere rw'Abakorinto igice cya 3 umurongo wa 16, ngo tube ubuturo bw'umwuka wera. Hirya buhoro urwandiko rwa mbere rw'Abakorinto igice cya 9 umurongo wa 19, igice cya 6 umurongo wa 19, ati mbese ntimuzi yuko imibiri yanyu ari ubuturo bw'umwuka wera wavuye ku Mana? Imibiri yacu ni ubuturo bw'umwuka wera wavuye ku Mana. Ati muri abana b'Imana kuko mufite umwuka wera. Gusa mu Baroma 8:14 hari imirongo myinshi cyane igaragaza yuko tugomba kuba ubuturo bw'umwuka wera. Umwuka wera, iyo ubaye ubuturo bw'umwuka wera rero ubaye umurimo wa Yesu Kristo, ugomba kugaragaza urwo rumuri ruri muri wowe ukarugaragaza. Umuhanuzi aravuga ku gika cya 20, le soleil est le roi de toutes les lumières sur la terre, de toutes les lumières naturelles, peu importe l'intensité de la lumière artificielle que nous pouvons avoir, et peu importe combien de puissants rayons électriques nous pouvons produire. Dès que le soleil se lève, tout le reste disparaît. Ati izuba niwo mucyo w'isi. Ati iyi mico yindi yose
wagira za buji, wagira umucyo kuri telefone yawe. Iyo izuba rije n'imico yindi yose itakaza akamaro kayo. Ati nicyo kimwe igika cya 21, il en est de même pour la parole de Dieu. Nicyo kimwe n'ijambo ry'Imana. Quand la parole de Dieu s'élève, ijambo ry'Imana rije, toutes les superstitions, abo bantu bagifite imyizerere ya kera yo kuraguza, yo gucunisha, yo kubandwa, iyo myizerere ya kera, le fanatisme dénominationnel, abantu b'amadini bashingiye ku madini bakayakunda cyane, tout se dissipe. Ibyo byose bivaho kubera ijambo ry'Imana, kubera umucyo uraje, abantu bari mu mwijima. Iyo ufite iyo mbuto uravuga uti haleluya. Iyo udafite iyo mbuto uri imbata ya Satani, nta kindi kintu abantu bakora, nta kundi uri hanze ya gahunda y'Imana. Que la lumière soit. Imana ukuntu yavuze mu itangiriro igice cya mbere kuva ku murongo wa 5 yatandukanyije umucyo n'umwijima. Irabitandukanya iti umucyo nubeho, utandukanya n'umwijima mu kurema. N'ijambo ry'Imana rero, la lumière suprême vient de la parole de Dieu. Umucyo wo hejuru cyane, la lumière suprême, vient par la parole de Dieu, uzanwa n'ijambo ry'Imana. Dieu sépare la lumière d'avec les ténèbres. Igihe cyose Imana itandukanya umucyo n'umwijima. Aha hanze hari abantu bari mu mucyo w'Imana, ariko abandi benshi cyane bari mu mwijima wa dindiri, bari mu bicuku. N'abagendana Bibiliya baregerana bakayifata neza cyane, ariko bari mu mwijima wa dindiri. Impamvu ni iki? Nuko twabonye ibisobanuro by'Umwuka Wera twoherereje abinyuriye muri mwene data umuhanuzi William Branham muri inyigisho Edeni ya Satani, l'Eden de Satan. Avuga ku gika cya 16, maintenant la risque du diable, c'est de faire croire aux gens qu'ils sont des chrétiens alors qu'ils ne le sont pas. Ati ubushukanyi bwa Satani, ubushukanyi bwa Satani ni ukwemeza abantu ko ari abakristo kandi atari bo. Kwemeza abantu ko ari abakristo kandi atari bo, c'est ça qui arrive. Ati ibyo ibintu biba. C'est un jour de la plus grande ruse, turi mu gihe cy'ubushukanyi bwo hejuru cyane. Le diable a tendu ses pièges les plus subtils. Umwa Satani yateze imitego y'amayere cyane. C'est un trompeur, n'umushukanyi. Igika cya 22, le Dieu de ce monde aujourd'hui, akamana gato k'iyisi uyu munsi karama cyane, vénéré aujourd'hui, c'est Satan, Antichristo. Twabibonye mu nyigisho z'ibimenyetso birindwi. Ibimenyetso birindwi kuva ku kimenyetso cya mbere, icya kabiri, icyo c'est Satan. Les gens adorent Satan sans le savoir. Abantu baranya Satani abenshi batabizi bazi kuramya Imana. C'est Satan qui se fait passer pour Dieu. Satani igafata umwanya w'Imana. Antichristo urwanya Kristo. Hariho Kristo na Antichristo. Kristo n'urwanya Kristo. Abantu bakaramya Satani batabizi. Nicyo kintu rero gikomeye cyane umusatani
yafashe amadini akoresha iri jambo ry'Imana, agafata akantu kamwe gusa bakagashingiraho, ariko amasezerano y'iki gihe cyacu ntibashake kuyumva. Amasezerano yasohoye ay'igihe cy'imperuka, igihe cya Lawodikiya, bakayashyira iruhande. Bamureka uti nyaboneka reka tusome amasezerano y'iki gihe cyacu n'ukuntu yasohoye. Ati njyewe mfite inyigisho za teolojiya y'abaruteri, z'abateolojiya y'abangilikani, y'abagatolika. Uti teolojiya ntabwo yanditswe mu ijambo ry'Imana, nta hantu iri mu ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ni ibitekerezo by'Imana, ubisobanura n'Imana yonyine. Usobanura ibitekerezo by'Imana, usobanura ijambo ry'Imana ry'iri ni Imana yonyine. Niyo mpamvu natwe tuba twasenze ngo tube Abaefeso 4:11 ngo dusubiremo ubutumwa uko bwaje bukanyurira mu muhanuzi William Marion Branham, ngo tubusubiremo n'ibika tukabyandika, Haleluya. Ibyo bintu by'amadini n'ibindi bintu byose n'ubushukanyi bukomeye bw'umwanzi Satani, Gika cya 31. Et la seule lumière qui vient, c'est la parole de Dieu. Umucyo wonyine watuzira ijambo ry'Imana. La parole de Dieu est la lumière quand elle est manifestée. Uwo mucyo, iryo jambo ry'Imana rirameze umucyo iyo rigaragajwe n'Imana. Iyo rigaragajwe ni kuvuga iki? Ni ukuvuga yuko buri gihe umuntu yabaho hari ijambo ry'Imana, ikagaragaza gahunda yayo muri icyo gihe. N'igihe cya Mose, ukuntu Imana yakoze bitandukanye n'igihe cya Yesaya, bitandukanye n'igihe cya Daniyeli, bitandukanye n'igihe cya Yeremiya, bitandukanye n'igihe cya Yesu aza wenyine. Biratandukanye. Igihe cya Paul gitandukanye n'igihe cy'abandi bose bamukurikiye, ba Irene, ba Martini, ba Colomba, ba Luteri, ba Wesley na Branham. Hari umucyo wa buri gihe. Uwo mucyo nusobanura ijambo ry'Imana ry'icyo gihe. Ijambo ry'Imana ni umucyo. Umucyo ni Yesu Kristo, kuko twabivuze muri Yohana igice cya 8:12, ati njyewe mucyo w'isi, uzankurikira azagendera mu mucyo igihe cyose, ntazayoba. Havuye mu nyigisho umuhanuzi avuga regide, igika kimwe cya 36, gide ni umugide, umuyobozi. 36, mwumve. Le Saint-Esprit est le seul guide auquel Dieu a plu. Ati Mwuka Wera niwe mugide wacu, niwe watuyobora. Mwumve impamvu. Nous traversons une région sauvage, nous sommes en route vers quelque part. Ngo turugusha ahantu hari ibikoko byinshi. Ibyo bikoko n'amadayimoni mu by'umwuka. Tuguca ahantu hari ibikoko byinshi. Nous sommes en route vers quelque part. Ngo twafashe inzira, ngo turagiye. Ntituzi inzira. Et nous ne pouvons pas nous débrouiller seuls sans ce guide. Uko bivuze nta kuntu twakwirwanaho twebwe twenyine
uwo mugide adahari, tudafite uwo mugide nta kuntu twakwishoboza ngo tumenye inzira y'ukuri yatuma umuntu aba umugeni wa Yesu Kristo udafite uwo mugide, udafite uwo muyobozi ugufata ukuboko, wagufata ukuboko ati ca ahangaha, ati ca ahangaha, ati manuka ahangaha, ati tera intambwe, ati manuka ahangaha, ati reka ari hagufi, ati hano urebe ukuntu ari harehare, ugira utya urebe ukuntu ari harehare. Nous ne pouvons pas nous débrouiller seuls sans ce guide. We can't take care of ourselves without that guide. We can't take care of ourselves without that guide. Nta kuntu twakwirwanaho ngo turirwariza udafite uwo mugide no kwirarira. Satani azagufata mbiri. Satani azagufata mbiri. Que personne n'ose pas essayer de substituer un autre guide. Wabibwira umuntu utekereza gusimbura uwo mugide ngo amusimbuze ikindi kintu kindi, amusimbuze bishop, amusimbuze representant legal, amusimbuze pasiteri. Que personne n'ose pas de substituer à ce guide par un autre guide. Wabibwira umuntu wahangara uwo mugide wacu w'umwuka wera udufasha turi muri parike. Wabibwira umuntu utekereza ngo yamusimbuza undi wundi. Haleluya. Si vous le faites, ubaye bikoze, mwumva ingaruka. Si vous le faites, ubaye bikoze, celui-là vous sortira de rang. Uwo nguwo azakuyobya, azakujyana hanze y'inzira, akujyane hanze y'inzira, akuyobye inzira z'abantu mu gushaka Imana, inzira z'abantu bashinga amadini bafite n'imigambi yindi yabo, bafite n'inyungu zabo. Ngaho abantu bagafata amato bajya hehe? Tarushishi, inzira z'abantu mu gushaka Imana. Haleluya. Uwo muntu azakuyobya uwo ari we wese. Ce guide ici, le guide wacu, il connaît les chemins, nous inzira, il connaît chaque pouce de chemin, nous aussi agace kose k'inzira, il connaît chaque pensée de votre cœur, azi igitekerezo cyawe cyose, il connaît tout le monde ici présent, azi umuntu wese angaha, twese aratuzi, aratuzi. Dukomeze. 31, 33. Rien de ce qui est naturel ou spirituel ne peut vivre sans la lumière. Et sa parole est la lumière de vie. Point. Rien de ce qui est naturel ou de spirituel ne peut vivre sans la lumière. Et sa parole est la lumière de vie. Ari by'isi nta kintu cyabaho nta mucyo. N'imyaka ikenera nta mucyo, ikenera imvura, igakenera umucyo, igakenera umuyaga, byaremwe byose ni Imana. N'umuntu ubugingo bwacu bukenera uwo mucyo w'Imana, ngo abantu bazagire ubugingo buzabana iteka n'Umwami wacu Yesu Kristo. Tuvuze kuri uwo mucyo, twumvise yuko uwo mucyo ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ubu ni umwuka wera. Yesu Kristo ari ku ntebe y'imbabazi mu ijuru rya karindwi. Twarabyize ayo majuru yose ari mu ijuru rya karindwi, niho yicaye ategereje iki? Mwana data barinda, mbajije uti Yesu Kristo ategereje iki? Ategereje gahunda yashyizeho y'ubucunguzi ngo yuzure umuntu wa nyuma uzinjira akabona umugide akajya muri we, umuntu wa nyuma, nk'uko byanditswe mu Baroma 11
umurongo wa 25 umuntu wa uzinjira icyo gihe iyo gahunda zasozwa amanuka ave kuri iyo ntebe aze ajyane umugeni we kuva ku munsi wa Pentekote kugeza kuri uwo muntu wa nyuma atuzamure mu ijuru dukoresha umunsi mukuru imyaka 3 n'igice. Iyo myaka 3 n'igice niho isi izarimbuka bahura n'ibibazo biteye ubwoba. Iyo myaka 3 n'igice niho abayisirayeli 144,000 bazakira mesaje mu gihe gito. Ni iminsi 260, iminsi 260 bakire mesaje, bakire ubutumwa bwiza. Hanyuma rero hatangira gahunda yindi yo kubana n'Umwami Yesu Kristo imyaka 1000 yose hano kuri isi. Ibyo ngibyo tubisoma mu ijambo ry'Imana. Ikimenyetso cya karindwi kimeneka, ikintu Yohana bamweretse mu ijuru hari ituze igice cy'isaha. Ibyahishuwe igice cya 8 umurongo wa mbere. Ibyahishuwe igice cya 8 umurongo wa mbere, igice cy'isaha. Babuze rwose wo kuramya mu ijuru, bamubuze. Ategereje n'umugeni we watubanjirije muri gahunda yo kuzura mbese imibiri ye. Natwe basema ngo duhindure twese hamwe twumve impanda ya nyuma atwambika imibiri y'ubwiza. Haleluya. Urumuri rwa none. Next. Urumuri rwa none. Twumve ikimanuza rwa ijambo ry'Imana. Iyi Bibiliya yose ni ijambo ry'Imana kuva ku murongo wa mbere ku murongo wa nyuma. Niyo myizerere yacu, ariko ubusobanuro bwaryo bujyanwa n'igihe umuntu yabereyeho. Twebwe dufite amahirwe akomeye yuko turi umugeni wa nyuma, turi abantu ba nyuma bakiye ubusobanuro bwose kuri ijambo ry'Imana kuva ku itangiriro igitabo cya mbere ukagera ku byahishuwe igitabo cya nyuma cya 66. N'ubwiru bwose burimo bwasobanuka kiretse ubwiru bwo kumenya igihe Yesu Kristo azagarukira ngaha kuri iyi si avuye kuri ya ntebe y'imbabazi. Ukuntu tubisoma wenyine yavuze muri Matayo 24 umurongo wa 42. Matayo 24 umurongo wa 42 ati mube maso, nta muntu uzamenya igihe umwami wanyu azagarukira. Kuba maso ni iki? Ni ukugumana umwuka wera igihe cyose ukamumbatira muri wowe, ugacana urumuri aho uri hose, ugacana urumuri mu isoko, uri muri bisi, urwaye, uri muzima, wigisha, uri umushoferi, uri umufurumo, uri iki, ucana urumuri. Garagaza uwo mwuka wera ukurimo, urumuri rwa none. Igika cya 62 twumve icyo mwuka wera tubwira kuri iki gika. Nous ne pouvons pas vivre de la lumière d'hier. Ngo nta kuntu twabaho udukoresheje mbese umucyo w'ejo hashize. La lumière d'hier c'est de l'histoire. Umucyo w'ejo hashize ni amateka. Vous ne pouvez pas vous réchauffer aujourd'hui au soleil qui a brillé hier. Nta kuntu wakota izuba ry'ejo hashize. Uyu munsi imvura yaguye muri kone buri guyaga kanyinshi.
ni iy'uyu munsi. nta kuntu waguteka ajya kota izuba ry'ejo ejo hashize uteye ntamutiye kota izuba ry'ejo ari mugenzi wawe yagufata ukuboko ati niki uti mfite imbeho uti kandi ejo hari akazuba keza uti ngiye kota akazuba k'ejo ugatera intambwe akagwa polisi yaboneka utari konje ndeka ngiye hanze kota izuba uti dore hanze hari imvura ntazuba ryari utari ko ejo hari umucyo mwiza utari ko iby'ejo ni iby'ejo byararangiye. ejo hari tariki 20 hari kuwa gatandatu tariki 20 z'ukwezi kwa gatatu ubu turi tariki 21 turi ku cyumweru umuntu ntiyumve uramurika aragerekanya ari ijambo ry'Imana nuko nguko vous ne pouvez pas vous réchauffer aujourd'hui au soleil qui a brillé hier. hari ibisekuru gifite gahunda yacyo, ntabwo ari gahunda yanjye, ntabwo ari gahunda nari muhanuzi, ni gahunda y'umwami wacu Yesu Kristo, gahunda y'Imana nzima, ntabwo ari gahunda y'umuntu, gahunda y'Imana nzima. ubu turi muri gahunda yayo, twicishe bugufi muri gahunda y'Imana. C'est ce qui ne va pas avec les églises d'aujourd'hui. ati nibyo by'amadini yo munsi usanga afata akantu gato k'isabato dusoma muri mu kuva exode kuva igice cya 20 y'amategeko bavuga isabato abantu baruhuke kuva ku wa gatanu saa 12 kugera ku wa gatandatu saa 12 bagafata muri abo ngako bakakomeza baragashikuye bagakuye muri kontekste yabyo. uruhutse se gusa ayo masaha make isabato irangiye ugakora ibyo ushatse ukamwisohoka ukavugana ugakora ibyaha. Yesu Kristo yaje avuga ati isezerano ryose rya kera ni igicucu, n'umuhanuzi arabishimangira cyane, byasohoreye muri Yesu Kristo. Yesu Kristo avuga ati njyewe sabato unyakiriye, ati njyewe mpamvu isabato unyakiriye wagiye isabato nyakuri, isabato y'ubugingo bwawe uzabana iteka nawe, isabato ni y'umubiri wawe ukaruhuka ukaba wagiye isabato igihe cyose, iminsi yose y'ubuzima bwawe, amasaha yose, iminota yose ukaba uri mu isabato y'Imana. ako kari agacucu gato ukuntu Isaka atarigeze abona Rebeka agasohoka akajya kumutegereza Eliyezeri amuzanye bari ku mafarashi amubwira Isaka akunda ibingibi, ati amina batari baho. Eliyezeri wacu n'umuhanuzi murambagiza wacu n'umuhanuzi. gahunda y'Imana igihe cyagera Isaka agasohoka uri gutegereza Rebeka. Kristo n'uzaba mu ijuru mbere wategereza umugeni we iminota 30, tega agaciro k'umugeni iminota 30 dutegereze hehe mu kirere. Eliyezeri ni message, le message c'est un intumwa hamwe n'ubutumwa ni kimwe, intumwa nyantumwa isohoza ubutumwa neza ijana ku ijana. C'est ce qui ne va pas avec les églises d'aujourd'hui. Nibyo biba n'amadini yo munsi. C'est ce qui ne va pas avec les gens. Ati ngibi by'abantu bashaka ngo bote izuba ry'ejo. Ils essaient de vivre de ce qui est arrivé hier. Vous ne pouvez pas vous réchauffer à un fin pain. Certainement pas. Il n'y a pas de chaleur à lui. Le soleil d'hier n'a pas de chaleur à lui. Cyasura ry'ejo uyu munsi nta bushyuhe rifite, ni ry'ejo nyine.
67. Mais ceci est une autre ère. Ceci est un autre jour. Ceci est la progression de l'évangile. Alléluia. La progression de l'évangile. Ati ngibi nukugenda ibihe ku bindi mu butumwa bwiza. Buri gihe kiba gifite ubutumwa bwiza bwacyo, ikindi gihe kiba gifite ubutumwa bwiza bwacyo, ikindi gihe kiba gifite ubutumwa bwiza bwacyo. Haleluya. Igihe cya Pentecote hari ubutumwa bwiza bw'intumwa na Paulo watangiye muri 1953. Nyuma yaho Irene aza mu kindi gihe kindi mani mu butumwa bwiza kuva mu mwaka 170 kugera mu mwaka 1912. Nyuma ya Irene haza Martin igihe cya Pergamo. Nyuma ya Martin haza na Colomba wabaye igihe kirekire cyane. Ubutumwa bwabayeho igihe kirekire cyane, ntabwo ari Colomba. Ubutumwa bw'Imana bwabayeho igihe kirekire cyane kuva mu mwaka 1606 ukageza mu mwaka 1520, imyaka 900. Ubutumwa bw'Imana Colomba 1520 haza ubutumwa w'igihe cya Sarudi k'umugatolika, umugatolika dogiteri mu teoloji ya gatolika. Rero ko Imana ikoresha ibintu baze gusenya idini katolika. Martin Luther, umuhanga cyane mu kwigisha, yigisha idini katolika ariko mutima mucire nawe kajya gusoma. Asoma iki? Asoma ijambo ry'Imana ringiri batari baryandika. Mwumve neza, rikiri impapuro, papyrus ngibandikaho, babikunje bakabizirika imigozi, babikunje batya, bakazirika imigozi. Isezerano rya kera cyose, isezerano rishya ari nk'udutapi bazirika imigozi, bapfundura bakajya gusoma. Martin nibwo yavuze ati ibyo apfunduye agasanga reka ubutatu butagatifu akabubura, kubatiza basuka amazi mu gahanga akabibura, ibintu byose yigishije akabibura, agenda afungura. Umukirano usabeshwaho no kwizera, umukirano usabeshwaho no kwizera. Ati kumbe bya bintu twigisha ni fo niki? Ni ibinyoma. Ni ibinyoma. Ubwo yavuze ati ikintu cya mbere azakora ibi bintu akashaka itsinda ry'abantu bamfasha, ba Calvin, ba Zwingli n'abandi bamfasha ibi bintu tubikura umugumu tubyandike mu icapiro. Ikintu cya mbere yakoze icapiro, nawe wacapye za Bibiliya hanga cyane, yandika amahame 99 yandagaza inyigisho z'idini katolika. Cyamureze niki? Ni Imana. Bari kumwica, bari gushaka bamukuraho, kandi barabigerageje, ariko Imana ni Imana. Bacapishije za Bibiliya mu icapiro za mbere. Imana iha abanyabwenge bavumbure icapiro mu gihe cye. Gutenberg kiransobeshwa no kwizera ijambo ry'Imana, kwizera ibintu by'abantu bahimba ibihimbano. Abana bashaka kuba abagide b'abandi. Kwa jina la Yesu, mu izina rya Yesu Kristo, tugiye kwizera mu ijambo ry'Imana ubwo ruteri la justification, utsindishirizwa no kwizera ijambo ry'Imana. Ndakuvuga ngo bambwiye gusoma, niba utazi gusoma usaba undi agusomere wumve ubyizere. Ijambo ry'Imana ririmo icyo gihe abona umucyo wo gushimangira ijambo ry'Imana. John Wesley kuva mu mwaka 1950 Imana iramuhagurutsa mu Bwongereza, aravuga ati
kwizera ni byiza, reka uko kwizera abantu bakubone mu bikorwa, mu mirimo, mu buzima bwa buri munsi. Haleluya. Ubuzima bwa buri munsi. La sanctification. Sanctification ni iki? Ni ukwiyeza. Sanctification ni ukwiyeza. Umucyo w'icyo gihe ni ukwiyeza. Kwiyeza gushingiye kuki? Ku kwizera. Ukwizera ni umucyo kuva mu mwaka 1520 kugera mu mwaka 1750, ubeko ni imyaka 230. Ng'umugeni udutegereje watsindishirizwe no kwizera gusa. Umugeni wundi kuva mu mwaka 1750 ukaza mu mwaka 1906 ni ukwiyeza gushingiye kuko kwizera atari intambwe yindi, atari intambwe yindi. Haleluya. Gica John Wesley, la sanctification. Haza noneho igihe kuva mu mwaka 1750 kugeza mu mwaka 1906 Philadelphia ariyo ya John Wesley. Nyuma rero ngo haje igihe cya Laodikiya, aricyo gihe cya nyuma, igisekuru cya karindwi. Habamo ibice bibiri, igice cya Pentecote, haba gahunda y'Umwami Yesu Kristo wagarure impano z'Umwuka Wera zigaragare. Za mpano dusoma mu rwandiko rwa mbere rw'Abakorinto igice cya 12 kuva ku murongo wa 8 kugeza ku murongo wa 11. Izo mpano z'Umwuka Wera zo gukiza abarwayi, zo gukora ibitangaza, zo guhanura, imbaraga z'Umwuka Wera abantu batigiza bakikaraga bakitera hejuru koko. Haba ikintu cy'ububyutse gikomereye ngo mucyo wabo. Hanyuma Satani buri mucyo bigeze ku mwisho bashinga idini. Idini ni iki? No kumva yuko bashaka abayobozi. Igihe cya Samweli babwira na mwana Samweli, turashaka umwami, turashaka umwami. Tiye ufite umwami wanyu? Uwiteka ni umwami wanyu? Turashaka umwami twakoraho, twaramutsa. Haleluya. Idini ni iki? Ni igihe abantu bavuye kuri gahunda y'Imana bakajya muri gahunda yabo yatekerejwe n'abantu bake, bakitoramo abakuru, abayobozi, bakitoramo abagide, bagashyiraho amategeko yabo na teolojiya yabo n'inyigisho zindi n'ibyo bagamije muri bo, bagata ijambo ry'Imana, bagata umuyobozi ari Umwuka Wera, abari idini. Niyo mpamvu hano usavuga ati nimukazashinga idini, nimukazanyitirire izi nyigisho, ni mwene se muri Kristo, ni mwene se muri Kristo. Uwo mucyo wawo. Iki gihe cyacu rero dufite umucyo. Igihe cyacu dufite umucyo watuziye ngo utegure umugeni wa nyuma, ategurwe n'ijwi rya Eliya wa kane, amutegure kugira ngo uwo mugeni akore ibintu bibiri: amusubize ku rufatiro rw'ijambo ry'Imana ryose, kandi amuhishurire ubwiru bw'ijambo ry'Imana ryose, kuva ku gitabo cya mbere kugera ku gitabo cya nyuma. Nguwo umucyo n'ubuhe cyacu, n'amasezerano yose y'igihe cy'imperuka tasohore. Iyi y'umuriro wifatwa ifoto kuri mwene data uyu nguyu, ifatwa ifoto iri ku rutugu rwe. Ni ibintu bifite agaciro gakomeye cyane, bifite agaciro gakomeye cyane.
cyane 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 cyane. Ubu rero turi mu mucyo w'igihe cyacu. Turi mu mucyo w'igihe cyacu. Ushatse wasoma umucyo w'igihe cy'abantu ba kera, igihe cya Moyise, ugasoma Kuva, ugasoma Balewi, ugasoma Gutegeka kwa kabiri, ni byiza. Wasoma umucyo w'igihe cya Samweli, wasoma umucyo w'igihe cya abahanuzi bose ba Yeremiya, ba Yesaya, ba Daniyeli, ni byiza. Ariko ni iby'igihe cyabo, wabikuramo amasomo ufashe uyu munsi, ariko ni iby'igihe cyabo. Ni imbere yacu turi gusoma porofeti. Ubu ngubu dufite umucyo wacu, reka tuwugenderemo ijana ku ijana. Twasoma indi mico yindi ibyatubanjirije, ni byiza, ni byiza, ariko nta gakiza wabona muri byo ngo bigendereho ibi byacu bishyira iruhande. Never. Iki ni igitabo mu bitabo bikomeye cyane, ibihe 7 by'itorero, ibihe 7 by'itorero. Namaze kubyigisha, ingimbi y'umuriro yaraje, ibicapa ku gikuta nka hariya, icapa n'amazina yose y'aba Irene, y'aba Maritini, y'aba Lutero Umugatolika, n'amatariki byose. Ku rupapuro rw'162 no ku rupapuro 149 ndetse n'ahandi handi, mwumve ibyo umuhanuzi avuga. Urupapuro 162 tuhashakishe, amaparagrafe bigira ntabika. Ku rupapuro 162 mwumve icyo umuhanuzi avuga. La preuve qu'on a reçu le Saint-Esprit aujourd'hui, ati ikimenyetso ko umuntu yakiye umwuka wera uyu munsi, est exactement la même qu'à l'époque de notre Seigneur. Nicyo kimwe n'igihe cy'umwami wacu Yesu Kristo. C'est de recevoir la parole de vérité pour le jour où l'on vit. Point. Nukwakira ijambo iry'ukuri iry'umunsi wawe uriho. Haleluya. Iry'umunsi wawe. Amen. C'est de recevoir la parole de vérité pour le jour où l'on vit. Point. Akadomo. Nukwakira ijambo iry'igihe cyawe. Jésus n'a jamais insisté sur l'importance des œuvres. Ati Yesu nta mbaraga yashyize mu mirimo, ukore neza, ugire kubana by'urukundo, ugire utugira ute. Uko avuga impamvu, il savait que si les gens recevaient la parole, les œuvres suivraient automatiquement. C'est biblique. Azi yuko iyo wakiye uwo mugirwa imbere yawe, iyo wakiye iryo jambo ry'Imana rikakuzamo, imirimo izasohoka yonyine, udashyizemo n'imbaraga, automatique. N'iki? Ibintu byikora. Iyo ufite umwuka wera muri wowe, ntabwo ushyira imbaraga uyu munsi njye gusenga cyangwa ya, ukajyanza ukarebana n'ibicu, kandi uyu munsi hari imvura, utumye ikindi gicu hejuru kwa jina la Yesu, nta mwuka wera ufite. Bongo uribeshya, ushaka igicu, pretext, urwitwazo. Ufite umwuka wera mu gitondo, uritegura ugasenga, wabona n'igicu n'iki, washakisha agataka, waba udafite umutaka, washakisha ibikombe nka 2 cyangwa se agakote n'akandi gakote kandi hejuru, uhakote kamere kanyarwasigaye hariya. Ni birikora, automatique birikora. Haleluya. Ntabwo ufite umwuka wera ngo ugwe uzamukugwe ugwe ukora icyaha ubeshye, ejo ugenda umuhehese usambane ugira uti kwa jina la Yesu. Ego
ntibibaho. N'igihe cya Yesu iyo iryo jambo rikaguha umwuka wera, ugafite umwuka wera, ibindi birikora, byose birikora. Haleluya. Reka dusome kuri 140 ku rupapuro 149. Le setage de l'église 149. Reka tureze kwihuta. 149 ndahageze. Ni igika cya mbere. La véritable preuve qu'on est baptisé du Saint-Esprit, ikimenyetso nyakuri ko wabatijwe n'umwuka wera, c'est que les croyants reçoivent la parole pour l'âge dans lequel il vit. Nuko umwizera yakira ijambo ry'igihe cye. Umwizera yakira ijambo ry'igihe cye. Amen. Turi mu gihe cy'ubutumwa bw'imperuka. Umwuka wera yatuzaniye abunyurije mu muhanuzi William Marion Branham. Nta muhanuzi wa munani uhaba, nta muntu ufite uburenganzira bwo kubiyinterpreta. Interpreta ni iki? No gutanga message support probye. Umuhanuzi avuze ibi ngibi, ngiye ndavuga ibi ngibi. Umuhanuzi avuze ibi ngibi, ngiye mvuze ibi ngibi. Ufite antikristo muri wowe, ufite antikristo ikomeye. Umuhanuzi akosorwa n'Imana. Nta gihari ubu, ibihari byose c'est parfait. Parfait ni iki? Biratunganye. Haleluya. Niyo myizerere yacu ahangaha. Tuvuge imyizerere yacu ngo abantu bayumve neza. Nous sommes dans le 7e âge de l'église. Mu gisekuru cya karindwi, non pas dans le 3e ou le 4e âge de l'église. Ntabwo turi mu gisekuru cya gatatu cyangwa cya kane, turi mu gisekuru cya karindwi, cyo cya nyuma, cya munani. Iki ni igika cya 67. 88. La manne d'hier est avariée. La manne d'hier est avariée, point. Ngo manu y'ejo hashize avariye, yarangiritse. Twakoresha indi jambo rinini rikomeye, yaragaze, yarangiritse. Manu y'ejo. J'entends déjà dire, ati mu bantu bavuga ngo il y a 40 ans j'ai fait ceci et cela, c'est bien, mais qu'en est-il d'aujourd'hui? Ibyo uvuga byatambutse, uyu munsi uracyafite umwuka w'Imana. Uhagaze hehe? Position ni iyihe uyu munsi? Uracyafite umwuka w'Imana. Qu'en est-il de l'église pleine de zèle? Ati abantu barafite imbaraga nyinshi zibubyutse n'imbere mu mutima, ukumva basimbuka atari kwigiza. Nous parlons d'hier. Qu'en est-il de l'église d'aujourd'hui? Itorero ry'uyu munsi rihagaze rite? Qu'en est-il de vous en tant qu'individu aujourd'hui? Wowe nk'umuntu ku giti cye, igihagararo cyawe ni ikihe? Igihagararo cyawe ni ikihe? Cyane urumuri, cyane urumuri. Garagaza umwuka wera, garagaza Kristo. Amen. Ukurimo. Qu'en est-il de vous en tant qu'individu aujourd'hui? Ati wowe njyewe ahangaha uvuga. Car ce qui est d'hier ne conviendra pas pour aujourd'hui. Ati by'ejo ni by'ejo. C'était bien pour hier. Alléluia. Igika cya 79 dusanga bagisembutse, ntacyanditse. Pour chaque âge, Dieu a appuyé sur l'interrupteur. Pour chaque âge, buri gisekuru Imana yacaye interrupteur. Interrupteur ni kakandi bashyira hari kakariya ako batirizaho amatara bakunda gushyira ku miryango. Kakari
imana Dieu a processé l'interrupteur. Imana igacana itara ikohereza intumwa cyangwa ikohereza umuhanuzi ikamupfunyikira ikamuha impamba y'ubutumwa iti genda, ikamuha ikipa n'iki, imuha ibyangombwa byose, ari ukwihangana, ari imbaraga. Utekereze umusozi w'imyaka 88, Mose imyaka 88, Imana imusarura afite imyaka 120. Mbega imbaraga! Imana imuha ibyo akeneye byose, umugaragu w'Imana, Imana imuha ibyo akeneye byose, biguha byose, ari ukwihangana, ari ku ijambo ry'Imana, ari iki ekipe yo kumuhamba se ekipema ibyo uwo muntu akeneye. Ntabwo ireba imyaka, ntireba iki, ati ndaguhamagaye, okay. Dieu a appuyé sur l'interrupteur et a allumé la lumière, mais cette lumière a été rejetée par les églises. Il a toujours ainsi. Atari ko mucyo amadini akajyaho akawuta akagira ati Edeni ya Satani, Edeni ya Satani. Igika cya 94 twakiyerekana twasoma gusa ahantu hamwe, ari kuvuga l'arbre de l'épouse, tout ce que le gelec a dévoré, le hasir a dévoré, je restaurerai. Anga muzasome Yoweri igatuma gusa ahantu hato muri Yoweri yuko izo za gelec, utwo dukoko twose, utwo dusimba twona imyaka, ni amadayimoni afata ijambo ry'Imana akaryona, akona ijambo ry'Imana. Ariko igihe cy'imperuka Isa 45, reka tuyasome. Yoweri ibyo yabonye avuga ati nta muntu wabibonye, utwo dukoko twose twona imyaka, imirima, yangiyo ni antikristo. Yoweri ni umuhanuzi mu bahanuzi ba nyuma ya Zekariya. What is that? Joel. Kwa afite Bibiliya nini ni ku rupapuro 845. 845 afite Bibiliya nini. Nahantu singira ngo muze kuhasoma, ariko gasoma gusa ahantu hamwe kandi tubabwira ko utwo dukoko turasoma ahantu hamwe gusa. Yoweri igice hari agakosa, ni igice cya 2 umurongo wa 25. Igice cya 2, you correct, igice cya 2 umurongo wa 25-26. Nzabashumbusha imyaka inzige zariye, niyariwe n'uburima n'ubuzukira n'akagungu, izangabo zanjye zikomeye nabateje, kandi muzajya muhage muhimbaze izina y'Uwiteka Imana yanyu, uko yabakoreye ibitangaza, kandi ubwoko bwanjye ntibuzongera gukorwa n'isoni ukundi. Muzajya muhage bivuze iki bashiki banjye bene data? Dozaga koko tudwoko twose ni antikristo n'abadayimoni. Ijambo ry'Imana bakavuga ati hari Imana gusa imwe, bana bati kadushyireho Imana eshatu, kadushyireho Imana eshatu. Ijambo ry'Imana rikavuga yuko kuva mu Isezerano Rishya izina ry'Imana ni Umwami Yesu Kristo. Bana bakavuga ati hari Imana eshatu. Bakavuga ati abagaragu b'Imana ntabwo bajya kwiga amashuri ya teolojiya, Imana ibatoranya ikabaha ibyo bakeneye byose ikabigisha. Nabona bati
ni teolojiya. Reka tubigishe bagire ubumenyi bwo mu mutwe, nta mutima, nta buzima bafite. Icyangombwa ni karitasi, ni diplome. Bati ifunguro ryera turikore nk'uko Yesu Kristo yakoze ifunguro ryera, abantu basangira umutsima umwe bose, bawumanyagure, bawusangire na divayi bayisangire, no kuzanya ibirenge babikora nk'uko Yesu yabikoze. Abantu bati hacati, bati tingire ibizamureke, bakazana udutsima duto, agasima kera kaguha ururimi, bakagushyiraho ururimi, bashyiraho divayi. Padiri akanywa wenyine, akayikonosa, agahanagura, akabika. Ngutwo rero utwo dukoko twariye ijambo ry'Imana. Ariko mu minsi ya nyuma Joel wabonye ibyo bintu akababara cyane, akavuga ati ariko ibi bintu mbonye, ariko Imana ikamurika yuko mu minsi ya nyuma, kanogere masome mwumve mu minsi ya nyuma, iminsi yacu nzabashumbusha imyaka inzige zariye, niyariwe n'uburima n'ubuzukira na kagungu, za ngabo zanjye zikomeye nabateje, kandi muzajya muhage. Haleluya. Tuzajya duhage igaburo ry'ubugingo bwacu. Haleluya. Tuzajya duhage. Tugerageza kwihuta. 94 132. Si un homme est né de l'esprit de Dieu, niba koko umuntu yaravutse mu mwuka w'Imana, il sondera les Écritures pour voir si c'est la réponse pour aujourd'hui. Azasoma ibyanditswe byera areba niba nicyo gisubizo cy'uyu munsi. La réponse de ce jour, c'est Christ. Et Christ est la parole. Et la parole qui donne la vie. Ati igisubizo cy'uyu munsi ni Kristo. Ati Kristo ni ijambo, kandi iryo jambo niryo ritanga ubuzima. Elle manifeste la lumière qui est promise pour aujourd'hui. Iryo jambo ngo rigaragaza umucyo wasezeranijwe igihe cyacu, y'amasezerano yose, n'ubwiru bw'Imana bwose, byose ni ibyacu. Tujye ku ngingo ya gatatu, cana urumuri. Cana urumuri, troisième point. Dusome ibika bike. Igika cya 34, twumve icyo dusabwa ngo urwo rumuri ruturimo, ntabwo ari rumuri rwo hanze, ruturimo. 34. Quand Dieu envoie sa lumière, Imana fashe umucyo bayikohereza, la révèle aux gens, ensuite elle rejette. Icyo twagisomye, iyo uwo mucyo uje, hari abantu bakira umucyo, abandi ntibawuha agaciro, batabaye agaciro, bakajya mu madini, bagakomeza bagasirisimba, bagakora ibitangaza, ndetse bamwe amadini bafite ububyutse, akiza indwara, bagahanura, akagira gate. Ariko Yesu akiri kuri iyi si, muri Matayo 7, Matayo 7:22-23, yatukura umunsi bazavuga ati mwami ntitwahanuraga mu izina ryawe, iturukanye amadayimoni mu izina ryawe. Ibyo bintu byose bakabivuga ni ukuri koko barabikoze. Ariko igisubizo cya Yesu aravuga ati nimumve imbere mwa nkozi z'ibibi. Muri Matayo 7:23, igisubizo cya Yesu abise inkozi z'ibibi, bamuve imbere byo guhanura, byo gukiza abantu, by'iki ntaho bihuriye no kwakira umwuka wera, ugire wa mugide muri wowe, ugire Kristo muri wowe.
icyo cy'ingenzi, icyo cy'ingenzi. ihangane ndabwaye ko shakaje bitwa bivuze 71 hariho ibikabya nko gusa nige twakivuze l'âge de Luther, igisekuru cya Luteri, l'âge de Wesley, igisekuru cya Wesley twabivuze, igisekuru cya Pentecote. Ensuite vers les frères pentecôtistes, ils reviennent dans leur âge ati hazabere data wa Pentecote baza mu gisekuru cyabo avec la restauration des dons, no kugarura kw'impano, restaurer les dons parler à langue, cyo kuvuga mu ndimi, les dons de guérison, impano zo gukiza, et tout le reste n'izindi bintu byose. Bien, il finit juste exactement ce que l'écriture avait dit qu'il ferait. Ibyo ibyera byavuze yuko nani bazakora byose barabikora. Et lorsqu'ils firent, ils manifestèrent cela, barabigaragaza. Mais avez-vous réalisé atari ko mwabonye yuko nous sommes autant de l'épouse, mutaza kubisoma nyuma bati turi mu gihe icy'umugeni, mutaza kubisoma nyuma. Ariko avuze yuko abapantekote nabo bageze bagashyiraho abayobozi babo, bageze bagashyiraho abayobozi, bagashyiraho amategeko yabo, bagashyiraho iyo bashyizeho ese abayobozi, umwuka wera aragenda akabavamo na teolojiya yabo n'ibindi bindi. Ariko abambeze uko nguko, abambeze uko nguko. Igika cya 81 le Saint-Esprit aujourd'hui est en train de rejeter les pentecôtistes. Umwuka wera uyu munsi uri kwirukana aba Pentecôte, en train de rejeter les pentecôtistes. Vous êtes en train de devenir tout aussi formaliste et froid que le reste d'entre eux. Mwabaye abantu bakurikira ibyo bintu bya teolojiya, les formalistes ndetse bakurikira ibyabo, froid, mwarakonje umeze nk'abandi. Tout le monde peut le constater, abantu bose bayibona. Je vous aime, ndabakunda, atari ko Kongo imeze. Cependant, écoutez, ouvrez vos yeux, voyez les jours dans lesquels nous vivons. Udufungura amaso turebe umunsi wacu. Il est temps d'appuyer de nouveau sur le territoire. On est cyo gukanda umuntu yakiriza mesitara. Appuyer sur le territoire pour que la lumière s'allume. Ngo dukande ndetse hari umuntu yakiriza itara ngo umucyo ugaruke. Umucyo ugaruke. Le territoire, umucyo ugaruke. 72 turebe aho umwana avuga nanga tutanga kwa bisomye 73 igika cya 81 tumaze gusoma 111 ijana 11. Nous devrions être remplis de Christ. Ati reka Kristo atwuzuze et que nous puissions le refléter et ngo tumugaragaze dans la puissance de sa parole, mu mbaraga z'ijambo rye. Frère Benedata, ne soyez pas plongés dans les choses du monde. Kwe kwivuguta muri ibintu by'isi, twe kwivuguta muri ibintu by'isi. Ne soyez pas plongés, no kwibira mu bintu by'isi. Ne le faites pas, mwe kubikora. C'est ceci qui vous amène loin. Ibyo bintu abantu batekereza n'ibindi bintu by'isi bitujyana kure. Restez avec l'évangile. Ngo tugumane n'ubutumwa bwiza. Observez chaque parole, ijambo ryose. Ngo tubirebe. Ne retournez pas à ce qu'un certain père a dit. Mwe kumva icyo umuprêtre père babita ngo badata, babita badata ba madina ngo babita badata.
Alors maintenant même vers Jésus, dusanga Yesu Kristo qui doit arriver en ce jour-ci. Oui, messieurs, nous sommes censés être la lumière de cet âge. Nous sommes censés être la lumière de cet âge. Ngo dutegetswe kuba umucyo w'iki gihe cyacu, manifester l'évangile, tugaragaze ese ubutumwa bwiza. Angara kuvuga ibya Luther, ibya Wesley, kubagaragaje ubutumwa bwiza n'abakiriye ubwo butumwa bw'icyo gihe cyabo. 138. L'homme qui est l'homme qui est rempli de Dieu, umuntu wuzuye, umuntu ufite Imana muri we, lui et la parole est un. Iwe n'ijambo baba gusa umuntu umwe. Haleluya. Yesu bamubaza bati utwereke data, basubiza ati wambonye abonye data. Ati njyewe na data turi umwe, ari muri njye. Data ni umwuka, uko tuza muri Yohana 4:24. Imana ni umwuka. Imana ni umwuka. N'abayambaza bayambarize mu mwuka no mu kuri, nta kwishushanya. Imana ni umwuka. Lui et la parole est un. Ouais, mais c'est n'ijambo n'umwe, certainement il est. C'est le fruit d'une union. Ati ni imbuto z'ubumwe hagati y'umuntu n'Imana. L'union entre Dieu et l'homme. Ubumwe hagati y'Imana n'umuntu ubugira gute? Ugaragaje iyo Mana ituye muri wowe, kwa cyane umuri takwisha awira gute, takwisha mu buryo bwinshi. Umuntu akazi wawe narumva agatangira kuvuga amagambo n'ibindi byose, ati mfite inyota, ati genda ngurire ka byeri, ukagira isoni uti nta kuntu nakwanga, akamugurira byeri akaza akayitereka aho ngaho iwawe, akivovota akagira atangira ate, agataha umutima namuka kurya kuri isi mu bizukuri, ariko neza utaha iwanjye uti ni umukobwa w'Imana, ntawangwera itabi, ntawangwera inzoga. Uti ye, ntawangwera itabi, ntawangwera inzoga. Nyokorome wawe, ngiye nyokorome wakureze. Uturandese koko kandi abyibuka gusengira ku Mana, utari ko imyizerere yanjye nta kuntu y'ingando yanjye ahantu mba, n'ingando y'Imana, n'ingando y'Imana. Ati ye, ati ntagahiye utoya, akakureba nawe ukamureba, ntugire isoni. Azabikora kabiri gatatu, azagufata atyo, azagufata atyo, ntazongera gucanitana n'ukunguko, ni ukugaragaza umwuka wera uri muri wowe, wa mugide, wa muyobozi wawe, ugufasha gutsinde iyi si yuzuye amadayimoni. Umuhanuzi aravuga ati Lawodikiya icyo gihe kibi cy'amadayimoni yavuye kuzimu. Azi neza, Satani azi neza yuko turi muri finale. Finale ni ikintu cya nyuma, kije cya nyuma. Abakina imipira n'ibindi bavuze nka finale, gusa ari ikintu cya nyuma, ikintu gisoza. Madayimoni yaje ari menshi cyane, ariko aca mu madini, ecumenisme, impuza amadini. Bari kuzunguruka ku isi nayo bose ngo bihuze n'abandi bose bihuze. Igihe cy'amataha, Satani ari kubategura ngo atahane nabo barimbuke. Umugeni wa Kristo nabo ari kwitegura ngo atahe abane Umwami Yesu Kristo. Haleluya. Nuko nguko
tugiye ku ngingo ya nyuma, itorero ritagira ikizinga cyangwa umukanyari ari umugeni wa Kristo. Itorero ritagira ikizinga cyangwa umukanyari ari umugeni wa Yesu Kristo. Ubuzima buba ibibika igika cya 56. Uwo muntu utagira umukanyari, tugira ikizinga. Iyo tuvuze itorero nzakomeza kubivuga, ntabwo ari twese hamwe ko twateraniye ahangaha n'abandi bari hejuru nga bariya. Itorero, iryo jambo itorero ni umuntu wasohotse. Itorero ni mwene data yungu, mwene data ni mushiki wanjye, uriya mushiki wanjye, kuturanga buri muntu itorero ku giti cye. Muri Matayo 18 umurongo wa 20 Yesu avuga ati aho babiri cyangwa batatu bateraniye hamwe mu izina ryanjye, imbani hagati yabo. Tuza ahangaha ngo twuzuze icyo Yesu Kristo yadutegetse, ngo aho babiri cyangwa batatu bateraniye hamwe mu izina ryanjye, imbani hagati yabo. Ikindi nkiri jambo umwuka wera ngiye tuzaniye, nta kuntu najya kwa mwene data hariya ngo ndimubwire njya kwa mwene data hariya, njya kwa mwene data, njya kwa mwene data hariya, njya kwa mwene data hariya, njya kwa mushiki wanjye nguriya, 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 mushiki wanjye nguriya. Ahanga tuhaka abantu nka magana wenda nka 3. Nta kuntu byashoboka. Ni impamvu ebyiri tuzahanga muri ingano y'Imana. Ariko ingano y'Imana ni umutima wacu. Haleluya. Ve ingano y'Imana nyakuri ni umutima wacu. Tuzahangaha wa murongo dusoma muri Matayo 18 umurongo wa 20, aho babiri cyangwa batatu bateraniye hamwe mu izina ryanjye ndi hagati yabo, ngo tube benshi. Icya kabiri ni uko iri funguro ry'ubugingo bwacu umwuka wera natuzaniye, nta kuntu najya kuri buri muntu wese nawe itorero n'umuntu giti cye. Tubaze umugeni wa Kristo binafsi wowe giti cyawe. 56. Mais vous me verrez car je serai avec vous, même en vous jusqu'à la fin du monde. Alléluia. Ngo muzambona mwebwe bande, mwebwe bakiye ijambo ry'Imana ry'igihe cyanyu, ngo nzabana nawe kugeza igihe cy'imperuka. Yesu Kristo abivuze muri Matayo 28 umurongo wa 20, agace ka nyuma ak'umurongo wa 20. Gaturasome agace ka nyuma k'umurongo wa 20. Matayo 28 agace ka nyuma k'umurongo wa 20. Kandi dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi. Kandi ndi kumwe namwe kugeza ku mperuka y'isi. Matayo 28 umurongo wa 20. Haleluya. Les œuvres que j'ai fait en Jésus Christ, imirimo nkora, vous les ferez aussi. Et vous en ferez même des plus grandes que celles-ci. Imirimo nkora namwe muzayikora. Impamvu niki? Nzaba ndi hamwe namwe. Ariko natwe turi ingando y'umwuka wera. Uwo mwuka uri muri Kristo azawuduha. Muri Yohana 16 umurongo wa 7 ati mufite inyungu yuko ngenda niko mbasiga. Ningenda nzabahereza umufasha. Amen. Nzabahereza umugide, nzabahereza umuhoza, nzabahereza umwuka wera. Abana ngo bategereze iminsi mike, iminsi 10.
arabikora koko. Ibi ngibi ngo je fais les œuvres, vous les ferez aussi et vous en ferez même de plus grandes. Tubisoma muri Yohana 14:12. Yohana 14:12. Ujye mwandike imirongo byaboneka, iradufasha. Igika cya 74. Maintenant, avez-vous réalisé qu'à partir de là, nous avons progressé? Anga mwanzura kuvuga ibintu byo gusirishirizwa, la justification, ibyo kwezwa, byo kwiyeza, la sanctification, iby'impano z'Umwuka Wera. Mwanzura kuvuga ati reba ukuntu byagiye biza ijambo ry'Imana, ubutumwa bwiza muri ibyo bihe byose. Aravuga ati maintenant, mais avez-vous réalisé qu'à partir de là nous avons progressé? Ati murebe ukuntu mbese ibintu byagiye mu mutwe ku rwego rwo hejuru. Nous sommes au temps de l'épouse. Turi mu gihe cy'umugeni. Laodikiya yafashe abapentekote, ariko igice cya nyuma n'igihe ni igice cy'umugeni. Ni igice cyo kwakira, ntabwo ari impano. Nyiri impano kwakira, nyiri impano, le donateur de dons. Haleluya, umwakira tubere umugeni, nyiri impano. Nous sommes au temps de l'épouse, au temps de sélection, buri gihe cyo gutoranya. Le temps que l'épouse on l'avait annoncé que nous connaîtrions, mu cy'umugeni cyavuzwe mbere yuko abantu bazamumenya. Tout ce que le Hazil a laissé, icyo agakoko kitwa Hazil ni kagungu n'ibindi bijyanye twasoma. Ngo turi mu gihe cyo gushumbushwa, cyo kugarura ijambo ryose ngo turirye duhage mu by'umwuka. Hahandi twasomye Yoweri igice cya 2 kuva ku murongo 25 kugera ku murongo wa 30. Ngo ni icyo kurya abantu bagahaga ku ijambo ry'Imana. Tuzi Imana yuko ari imwe, tuzi umubatizo icyo ari cyo, atari umubatizo mu izina rya Data wa twese, Umwana n'Umwuka Wera. Ayo ngayo ni ibyitiriro by'Imana, ni Data wa twese mu isezerano rya kera, ni Yehova, Imana ifite umuryango. Yesaya 9:5 ati umuhungu yatuvukiye azatugitangaza, azitwa Imana ikomeye, azitwa Data wa twese uhoraho. Imyaka 700 Yesu ataravuka. Abona Imana ija muri Yesu, la plénitude divine incarnée dans le corps de Jésus, the fullness of God in the body of Jesus. Hallelujah. Jambo riraryoshye. Turebe igika cya 78. Qu'en maintenant? Attention, maintenant. Nous avons passé environ 60 ans. Les pentecôtistes se sont organisés. Nous sommes ceci, nous sommes cela. Dieu s'en est complètement éloigné. Igika cya 78 ngo Imana ngirabitaza. Il suscite une épouse. Imana iri kuzana mbese umugeni, iri guhagurutsa umugeni. Une élue watoranyijwe à partir de ces groupes. Bamwe banari mu groupe ya Pentecote bashize amadini, bashyira aba representant legal, bashyira iki n'inyungu zabo no kubirwaniramo n'ibindi bindi. Ntabwo arangana handi hose nuko kuko rero abantu bari bafite izo mpano z'Umwuka Wera. Igihe kitari gito ariko baraguye, barashira. Il suscite une épouse, umugeni, igihe cy'umugeni. Une élue watoranyijwe,
il n'y a plus un autre âge de l'église. Nta kindi gisekuru kindi gisigaye, nta kindi gisekuru kindi. Et l'âge de Philadelphie de Wesley était fini. L'âge de l'église de Laodicée et l'organisation des pentecôtistes. La Pentecôte bari organiser bashinga amadini, bashinga ibiki byose. Et tout vont tout droit dans la marque de la bête. Aho ngaho bazajya mu kimenyetso cy'inyamaswa. Inyamaswa ni iki? Ni Antikristo. Hari ibimenyetso bibiri gusa. Hari ikimenyetso cy'umwami wacu Yesu Kristo n'umwuka wera, lesi. Ikimenyetso y'umwuka wera irangajuru, lesinye, ikimenyetso. Akamenyetso cy'inyamaswa cya Antikristo cyo kurimbuka. Hari ikimenyetso cy'agakiza. Agakiza ni iki? Ni ukwakira umwuka wera. Bidafite umwuka wera n'agakiza. Bidafite umwuka wera n'agakiza. Toutes les organisations, les dénominations, elles ont refusé de marcher dans la lumière. Ati bazi umucyo mu gihe cyabo, igihe bazi umucyo nta kundi no kubasengera. Igika cy'ijana na kabiri. Et quand Jésus reviendra, igihe Yesu azagarukira, il trouvera une église qui est lavée, sans tache ni ride, et ça sera le même ministère qu'il avait. Cela ramènera la pierre de fête. Ati igihe Yesu azagarukira, azasanga itorero ryogejwe, ridafite ikizinga, tache, ikizinga, ride, umunkanyari. Azasanga iryo torero koko. Ati iryo torero bari rifite inshingano kisa Kristo yari afite kiranga kuri isi. Sera ramenera la pierre de fête. Abo banagaze mbese kuri urwego muri cyo kintu cyakurura ryabuye y'agasongero, cyagihagararo cy'umuntu mbese utunganye. Ni pyramide, la pierre de fête, ni wa umutemeri uteretse hejuru. Ari umwuka wera ukuzamo, ari Kristo. Kwavuga nka Paul, Abagalatiya igice cya 2:20. Paul, Abagalatiya igice cya 2:20, ati njyewe ntukiriho, ni Kristo uri muri njye. Ibyo nkora ntabwo ari njyewe, simbishoboye njyewe Paul, ahubwo ni Kristo utuye muri njye, ni umwuka wera utuye muri njye. Haleluya. Yicisha bugufi. Iyo dusenze Imana igasubiza, amashimwe n'icyubahiro bya Yesu Kristo. Ntabwo ari ibyacu, twicishe bugufi. Ntabwo ari ibyacu. Alléluia. C'est alors que l'Église et Christ s'uniront ensemble comme une épouse avec le même esprit qui était en lui, et il sera sur elle. Icyo gihe itorero na Kristo baziyunga babe mbese umwe. Ati nk'uwo rwose umugeni wa Kristo, umugeni ku isi yuzuye umwuka wera igihe cyose, yuzuye umwuka wera, aba ari umugeni igihe cyose, aba ari urugingo rwa Kristo, aba ari uwiteka ngaha kuri iyi si. Igika cya 63, vous devez naître de nouveau. Mwumva ngaha, vous êtes né de nouveau, wavutse bundi bushya, né dans la famille de Dieu, wavukiye mu muryango w'Imana, avec un nouveau parent, umubyeyi mushya. Abisubiyemo ahangaha, la vieille nature est morte en vous. Kamere yawe ya kera yarapfuye neza. Vous avez une nouvelle nature. Ufite kamere nshya. Igika cya 81 mwumvaho hantu
ahantu hafite uburebure cyane cyane. Si vous êtes né de nouveau, iyo uvutse bundi bushya, vous êtes vivant avec Christ, ubana na Kristo murabana. Vos affections sont pour les choses d'en-haut, ibyo ukunda bari ibintu byo mu ijuru gusa. Si vous êtes né de nouveau de l'esprit de Dieu, iyo uvutse bundi bushya mu mwuka w'Imana, vous devenez une partie de Dieu. Uba urugingo rw'Imana, une partie de Dieu, et vous êtes éternel avec lui. Uwiteka hamwe n'Imana ukiranga kuri iyi si, uja kuvoma amazi, ushaka amakara, ushaka ikintu cyagutunga, ariko uri uw'Imana. Ubugingo bwawe ari urugingo rw'Imana, gacana urumuri. Abakubonye bose ari mu isoko y'ikigora cyose bakwitaho ijisho. Ukaba ufite inote ya 5, ukagura umuntu nari ikintu cy'ibihumbi 4,200, agagusubiza ibihumbi 200, ukabara neza, ukamusubiza amafaranga ye, akakureba ati ye, ati bigenze bite, turashobora amafaranga menshi, naguze ikintu cy'ibihumbi 2,200, wari kunsubiza 800, wari kunsubiza 800, ati ye, akakureba, bajya kugenda, ntugende, ati umeze ute, uti ni umukobwa w'Imana, ni umugeni wa Kristo, ni umugeni wa Kristo. Ati ngo ngwiki, uti ni umugeni wa Kristo. Atusengera hehe? Torero ry'umugeni wa Kristo Gisozi muri kaminuza yigenga ya Kigali ELK. Uturinjira inzu ya mbere ibumoso, ku cyumweru uzaze, bakureba tambuka abandi, ashobora amafaranga, arimo yakubise muri poshe, bahise mu mufuko wawe, uteretse iki, ni iki, ni nk'umugisha w'Imana. Niyo rizi unashyira muri poshe, ifungaye, uteretse iki, ari umuvumo ukabita umugisha w'Imana. Ucanye urumuri, ucanye urumuri aho hantu. Haleluya. Urugingo rw'Imana, anyeze. Iri jambo tugomba kuryumva, tukaryumvira, tugacana urumuri. Nta kuba mu kizima, by'ibizima by'ibiki bya turi madini, ibyo byararangiye. Sawiti hari ibika bibiri ngira ngo mvugiye mu kanya gatoya, igika cy'7 n'8 badare cyane mandayere, cyangwa reka mbisome nakuribugaho. Akona gisimbuka 7, le grand réveil Garoua, ngo ububyutse bukomeye mu gihugu cy'Abagarwa, n'Abongereza ariko bari muri Irlande. Certains grands hommes d'ici dans ce pays, ati abantu bakomeye b'amadini b'Abanyamerika bumvise amakuru y'uko muri icyo gihugu cy'Ubwongereza muri Irlande hari ububyutse bukomeye cyane, byose biravuga mu binyamakuru. Bashaka amafaranga, bagura amatike y'indege, baragenda. Igihe bagezeyo bashakisha ahantu hari ububyutse, barashakisha ahantu hari ububyutse, barahabura. Abona umupolisi umwe ufite indembo, ngo ari kwikaraga cyane, ngo anezerewe umupolisi baramwegera, baramubaza bati turangira ahantu hari ububyutse, ati turangira ahantu hari ububyutse, ububyutse buri muri iki. Haleluya. Ahandi kandi ati n'undi wundi ufite ububyutse muri iki. Reka mbisoma aha ngaha. Bamaje icyo kibazo, mwumva igisubizo yababwiye. Ils virent un petit agent de police tout joyeux, ngo abona mbese umupolisi ku moto
tout joyeux, ufite umunezero, afite ububyutse, ufite umunezero. C'était nawe ukwa muri kumeze nk'ahariya coiffé de son petit chapeau de soldat anglais, mufite n'ingofero ye mu basirikare b'abongereza. Faisait tournoyer sa matraque, afata iyo ndembo anezerewe cyane, amwenyura anezerewe cyane. Ainsi ces hommes s'approchèrent de lui, baramwegera buhoro buhoro et demandaient: Messieurs, pourriez-vous nous montrer dans quel bâtiment se tient le réveil? Garwa kwatwereka ahantu iyo nzu ahantu hari umubyutse, twaje tuvuye muri Amerika tuvuye kure, twereka ahantu hari umubyutse. Saye guti ijana n'umunani mwumva igisubizo. Il répondit: Oui messieurs, je le suis. Ati ngewe ububyutse. Pourquoi? Impamvu ni iki? Il répandait la joie et la lumière du réveil. Il répandait la joie et la lumière. Hagati ububyutse ni ngewe atubyutse ni ngewe. Impamvu ni iki? Anezerewe, agaragaza umucyo aho ari. Barumirwa, abanyamadini barumirwa, amatike y'indege, amahoteli, ibiki. Mureba icyo nshaka kuvuga rero, yagaragaje uwo munezero n'umucyo, acana itara aho turi twese. Uri kubagara, banza usenge utikomereza urutoke, atikira agasimba kakurya cyangwa inzoka. Ubagare uri mu kirere cyo gucana urumuri, ubagare: ndamukunda Yesu, asingizwe, amen. Uri guhinga, uri kubagara, uri umushoferi w'imodoka neza, n'iki cy'umukambiziki keza, ucana urumuri. Uri umugangakazi, utegura ibiki byose na bagenzi bawe, we umujyanama wabo, ube umujyanama wabo. Ndetse bagutinda bavuga ati uriya muntu wowe mwari wigisha neza, utegure neza icyuya, usiwe kabisa flash na fani hivi kafite mushwara hagirya ngo abanyeshuri bumve bose bazatsinde neza cyane muri. Uri umumotari nguko igihe urushye, imoto yawe nakwibika ukajya amasaha 2, amasaha 3, amasaha 4, ukabyuka mu mazi, ugafunguka rero ugasubira muri moto. Cyane urumuri, amen. Cyane urumuri, ntakoresha umwuka wera ufite, amen. Urafite nani zahabu ukayihisha, kishwa n'inzara. Umwana uzavuga ahandi umubyeyi afite umwana muri Amerika, akamuriza amafaranga adahaniye amadolari y'amafoto, akabona ifoto, ifoto gateye umwana wanjye, akayabika hashikiye kirekire. Umuntu muturanye cyangwa se ndi azamugenda ati: "Mse amakuru ki umwana wawe?" Ati: "Umwana wanjye araho." Ati: "Sinagakuru ki?" Ataraho. Anyoreza amafoto, atuka amafoto y'abantu ntazi, amafoto y'abantu ntazi. Ati: "Wamangara ayo mafoto?" Barafata arafungura. Ati: "N'amadolari, inoti 100 z'amadolari." Ati: "Kandi inoti imwe ati yagutungiye kirekire." Ati: "Ngo ngwiki?" Ati: "Kana amafaranga menshi ntabwo ari amafoto." Haleluya. Ntabwo dufite umwuka wera muri twebwe, turi urugingo rw'Imana, turabiteka, tubigaragaze, twe kubihisha ko turi abantu badasanzwe, ubugingo bwacu burashinganye, ubugingo bwacu burashinganye. Burashinganye ku Mana, bufite agaciro gakomeye cyane.
ducana urumuri, ibe icyapa cyamamaza umwami Yesu Kristo, tuba amashusho ye, l'image de Kristo. Uriya mwene data abishusho ya Kristo, mwene data uriya musore, uriya mukobwa muto abishusho ya Kristo, umugaragu w'Imana dore ngaba bamashusho ya Kristo. Twese dufatane urunana ngo tube umugeni wa Kristo, twitegure tugeza mu mataha. Haleluya. Ducane urumuri, twerekane umwuka wera turimo. Imana ibahe umugisha. Turagushimira umwami wacu Yesu Kristo kuri iyi nyigisho ma Nyagasani. Twakuyemo yuko ubu ngubu dufite ubutumwa bw'igihe cyacu, dufite umucyo w'igihe cyacu, igihe cya nyuma ma Nyagasani cya Laodikiya, ariko turi ku musozo wacyo. Ku musozo wacyo, c'est le temps de la préparation de l'épouse, ni igihe cyo gutegurwa k'umugeni wawe Mana. Mana uhoraho, Mana nziza, kira amashimwe yacu ma Nyagasani ku muhanuzi watwoherereje William Mario Branham, ku butumwa bwiza wamuhaye watugezeho Mana. Mana uhoraho, Mana nziza, ubwo butumwa bwiza n'umuyoboro ngo tubone umwuka wera, tube umuturo w'umwuka wera, ubuturo Mana uhoraho, Mana nziza, utugaragariza ko turi urugingo rwawe, ko turi uwitekanywe nawe Mana. Reka tugirire ishema Mana, ducane urumuri Mana, tugaragaze umwuka wera uturimo Mana, twishishije bugufi ariko nta soni Mana. Icyo dukora icyo ari cyo cyose, aho duca hariho hose, ducane urumuri Mana, tube icyapa cyamamaza Kristo Mana. Mana uhoraho, Mana nziza, udushoboze izi nyigisho zituzamure ma Nyagasani mu kirere cy'umugeni wawe utagira umukanyari, utagira ikizinga, wumva koko kwashikaje igihe gito ukamuzamura ngo mubane iteka Mana. Mana uhoraho, Mana nziza, akire amashimwe yacu ma Nyagasani kuri iri jambo umwuka wera tugejejeho, turyumvire ma Nyagasani. Igihe cyose ducane urumuri Mana, abantu babone ko dufite umucyo. Icyo watangiye kwigisha i Kaperinawumu Mana, abantu bari mu mwijima wadindiriwe igicuku, igihe bakubonye babona umucyo mwinshi ma Nyagasani. Natwe nk'amashusho yawe reka batubona, abumva amagambo yacu, ababona imyifatire yacu, imyitwarire yacu, ibikorwa byacu, babone urwo rumuri ruvuye iwawe ma Nyagasani, urwo rumuri rw'umwuka wera uturimo Mana. Mana uhoraho, Mana nziza, uha umugisha abana bawe bose baje, abatashoboye kuza ubaha umugisha Mana Nyagasani. Uwo mugisha no kwakira ubugingo buzabana iteka nawe. Mana uhoraho, Mana nziza, amashimwe yose ni ayawe, icyubahiro ni icyawe, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amen. Imana ibahe umugisha.